Wese aragukundira ishuwa ni mukasese. Umwana ukomeje kwamamara mu buryo budasanzwe kandi vuba, aho usanga ku mbuga nkoranyambaga hacicikana amafoto ye ndetse na videwo ze benshi bakomeje kubika muri telefone zabo. Uyu mwana birashoboka ko nawe atari ubwa mbere umubonye niba ukoresha imbuga nkoranyambaga zitandukanye nka Instagram, TikTok, YouTube, Facebook ndetse n'izindi, kuko akomeje kwigarurira imitima ya benshi kuri videwo ye imwe. Nta kibazo. Ntabwo urabona urimo nza kuhakanda se? Mwihore mbere yo gusya kwanyu. Wasutseho menshi, garuza inyuma. Ushyiraho dukeya. Garuza inyuma, nayo y'imbere yagiye mu ifu. Ufataho duke. Bameze. Ntabwo nubwo bigora. Ndimo ndayasya neza. Uzi ko ntabwo yazaguye, niba mbona mugira vuba, niba mbona mugira vuba. Uretse ko wazanye ingasire y'amani. Ngasire si isi. Ahubwo aze kunyisubiza inyuma, akisubira inyuma. Wowe ari kugenda, komeza usubize inyuma, bari kugenda. Baho urimo kudutinda mani, urimo kutwikira amazi agenda. Uretse nangize. Uretse amare hariya yasize. Reka ndeba bitarangira mwebwe. Ni ugusatagura. Yego. Bazi ngo ni uguhera nk'ubuhera inoze umutsima w'uburo. Aho hano ntabwo havamo igikoma. N'akamanzi kajemo kari heda. Sha. Ah, bino bintu uko bigora kandi umuntu abibonye uri kubikora yagira ngo ni utuntu tworoshye. Uzi ahantu babara umugongo. Ubu njya kineza k'ibiro 20 kambihera bakagira bakampereza icyatanu. Ubundi usanga sirajya mu mutwe. Mwandehera uko. No hagati komeze mukande subscribe ndabashimira. Barakwereka umwana yagarutse muri karitsiye yahinduye n'ingendo. Dore ingendo, dore utumannye, dore ingendo, dore hita ukuntu yongoza, ariko uzi hita ukuntu yongoza.